turabasuhuje mwese aho muherereye. Tugiye kurebera hamwe amateka ya Ruganzu Ndoli, umwami wahinduye amateka y'u Rwanda. Ese Ruganzu Ndoli ni muntu ki? Ese ni ukuri koko yarafite imbaraga zidasanzwe? Ese koko yarafite umugisha w'Imana y'u Rwanda? Na yahe mateka yatumye yitwa umwe mu bami bakomeye cyane igihugu cy'u Rwanda kigize kugira? Hari abamuvuga nk'intwari itagereranywa, abandi bakamufata nk'umwami wagaruye u Rwanda nyuma y'igihe rwari rwaracitsemo ibice. Hari n'abavuga ko yakoraga ibintu byasaga n'ibitangaza, ariko se ayo mateka afite ishingiro? N'ayo mateka ashingiye ku nyandiko z'amateka? Muri iyi documentaire turasesengura amateka ya Ruganzu Ndoli twifashishije ibitabo byanditswe n'abashakashatsi, amateka gakondo y'u Rwanda n'ibimenyetso byasizwe n'abakurambere. Tuzarebera hamwe kandi ubuzima bwe kuva avutse kugeza apfuye, intambara yarwanye, impamvu afatwa nk'umwami wagaruye u Rwanda, ndetse n'umurage yasize kugeza magingo aya. Niba ukunda amateka y'u Rwanda, ntukibagirwe gukanda like, gusangiza abandi ndetse no kwiyandikisha ku cyumba cy'ibitekerezo TV kugira ngo ushobore kwakira izindi documentaire zicukumbuye ku mateka yacu y'u Rwanda. Icyumba cy'ibitekerezo TV, aho tuganira ku iyobokamana, ubuzima, inzira y'inzitane ndetse n'ubuhamya. Kurikira icyumba cy'ibitekerezo TV buri munsi. Iki ni icyumba cy'ibitekerezo TV, aho nawe ushobora kwinjira muri iki cyumba ugatanga ibitekerezo byawe. Reka dutangire tureba u Rwanda mbere ya Ruganzu Ndoli. Mbere y'uko Ruganzu Ndoli aba umwami, u Rwanda rwahuye n'ibihe bikomeye. Nyuma y'urupfu rwa Cyilima wa kabiri Rujugira, hari ibibazo by'ubutegetsi ndetse n'ibitero by'abaturanyi byatumye ubwami bugabanuka cyane. Mu bice byinshi abatware bari batangiye kwigenga, igihugu kitagira ubuyobozi bukomeye bubahuza. Ni muri icyo gihe havutse icyifuzo cyo kongera kubaka u Rwanda rukagira umwami ushoboye kandi ushobotse, uyu nguyu akarufasha guhuriza hamwe abantu bose bari barugize icyo gihe. Aha wahita wibaza uti mbese Ruganzu Ndoli yavukiye he? Amateka gakondo avuga ko Ruganzu Ndoli yari mwene Cyilima wa kabiri Rujugira na Nyirarumaga. Nyuma y'uko se yarapfuye, nyina yahunganye nawe akiri uruhinja kugira ngo baticwa n'abashakaga kwigarurira ingoma. Bivuga ko bamaze igihe baba hanze y'u Rwanda, cyane cyane mu gihugu cya Karagwe aho Ruganzu yakuriye. Niho yatorejwe iby'ubuyobozi ndetse ubuhanga bwe bwo kurwana n'umuco w'ibwami byose akaba yarabitorejwe muri icyo gihugu cya Karagwe. Abashakashatsi ntibahuza ku mwaka nyawo yavukiyeho, gusa benshi bemera ko yabayeho hagati y'ikinyejana cya 16 n'icya 17. Icyo gihe nta nyandiko zandikaga imyaka y'amavuko nk'uko bikorwa muri iki gihe, bityo umwaka nyawo nturamenyekana. Inkuru z'imigenurano zivuga ko Ruganzu yakoranye ubutwari budasanzwe. Yarazwiho gutinyuka, kugira ubwenge no gukunda igihugu cye nubwo yakuriye mu buhungiro. Abamutozaga ngo babonaga afite impano yo kuyobora no gufata ibyemezo bikomeye. Uko yakuraga rero niko yarushagaho kugira icyifuzo cyo gusubira mu Rwanda akagarura ingoma ya se. Nicyo cyatumye amaze kuba umugabo atangira gutegura urugendo rwo kugaruka mu gihugu cye no kongera kubaka ubwami bwari bwarasenyutse. Ariko se ni gute umuntu wari warakuze yitwa impunzi yashoboye gutsinda abatware bari bafite ingabo zikomeye? Niye ntambara ya mbere yarwanye? Na yahe mayeri yakoresheje kugira ngo yongere yimikwe nk'umwami w'u Rwanda? Ibyo nibyo tugiye kurebera hamwe mu gice gikurikira. Ahangaha reka mbabwire icyitonderwa ku mateka. Hari ibintu byinshi bivuga kuri Ruganzu Ndoli nk'ibitangaza cyangwa se imbaraga z'Imana y'u Rwanda. Bimwe muri byo bishingiye ku migani n'imigenurano gakondo, si ibintu byemejwe n'inyandiko z'amateka. Muri iyi documentaire ni byiza kubitandukanya n'ibyemejwe n'abashakashatsi
kugira ngo ibe ifite ireme. Nzababwira imbaraga n'ibitangaza bivuga ko yakoze, ariko bikaba bishingiye ku migani n'amateka, ndetse n'umurage yasize n'ahantu amateka ye aboneka, ibitabo n'ahantu ushobora gusura ukaba wabihasanga. Tugana ku musozo w'iyi documentaire, reka twibaze ibi ngibi: ariko se niki cyabaye nyuma? Umusore wakuriye mu buhungiro, utagira ingabo, utaragiraga ingoma, ndetse utaragiraga igihugu ayobora, ni gute yaje gutsinda abatware bakomeye bari barigaruriye u Rwanda? Ninde se wamufashije gusubira mu gihugu cye? Ni uruhe rugendo rukomeye yakoze? Kuki izina Ruganzu Ndori ryaje gutera ubwoba abanzi b'u Rwanda? Mu gice gikurikira tugiye kurebera hamwe uko Ruganzu Ndori yambutse imipaka agaruka mu Rwanda, intambara zikomeye yarwanye, amayeri yakoresheje kugira ngo atsinde abanzi be, nuko yongeye kwimikwa nk'umwami w'u Rwanda. Ntucikwe n'igice cya kabiri kuko aricyo gitangira amateka y'intwari yahinduye amateka y'u Rwanda. Reka tubashimire mwese mufata umwanya wanyu mugakurikira Icyumba cy'Ibitekerezo TV, ariko tunabasaba ko mwajya muduha ibitekerezo bitandukanye. Mukomeze kugubwa neza aho muherereye hose. Njye Nshimiyimana Emmanuel, umugaragu w'Imana n'abantu. Mukomeze kugira umunsi mwiza.